noneho byakaze. FARDC yongeye kwigegeza yo n'abakomando bayo bashaka kugaba ibitero bikomeye cyane ku birindiro bya M23 biri mu nkengero za Uvira hagamijwe kubashotora ngo urugamba rutangizwe, ariko ibyo baboneye none muri rugamba batangije ni njyana muntu. Ubu tuvugana M23 ntabyo kongera guca ku ruhande cyangwa se kugaragaza ko itari mu rugamba, ihise yongera gutangiza ibitero byihuse kandi byerekeza muri Uvira muri operation Karundura kandi ikomeye. Turabagezaho amakuru y'ingenzi kandi akomeye yerekana ko FARDC ndetse n'abambari bayo barimo abarundi bikuruyeho umuriro nyuma yuko bageze muri iki kibaya cya Ruzizi bagamije kongera kwereka M23 k'imferiteri zihari ngo no mupango w'abarundi ariko ugiye gupfa na FARDC n'abambari babo. Urugamba rushya nibwo rwajya Mwaro, turaza kubibagezaho maze ubundi tubibabwire. Tunagwa amakuru y'ingenzi kandi akwama agaragaza neza ko urugamba rwamaze gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma. Hagati aho ubu tuvugana drone eshatu tombi. Izi ni drone zahanuriye muri ka gace ka Poezero. Nanone kandi abasirikare benshi bahasiga ubuzima nyuma y'uko FARDC yigambye ko ngo yamaze kwakura abarwanyi ba MRDP twirwaneho. Amadubu yamaze kurya kava ku buryo atazigera ava muri kara gace, yanamaze kurahira neza ko FARDC ndetse n'abarundi batazigera na rimwe babakombora ngo bakubita inshuro baberekeje mu bice bitandukanye biherereye neza hafi n'aka gace, kuko operation zabo nyinshi ngo zakozwe bakabambura kara gace no kubabazwa bikomeye byahabaye. Ubu tuvugana ibikoresho bimaze kuhahombera byo ntibigira ingano. Turinjira mu busesenguzi bwimbitse bw'uru rugamba rw'injyana muntu, tugaragaze neza uburyo ki abarundi bari mu byago bikomeye nubwo bacyohereza ingabo. Ibi turabifite kuko dufite amakuru y'ingenzi kandi akomeye. Hagati aho umutwe wa Red Tabara wanyomoje Neva unamubwira ko rwose ibyo avuga yibeshe cyane, abesha ko ngo Red Tabara ikorana n'u Rwanda, k'ibyo rwose ngo bitakunda kuko u Rwanda rujya rwohereza aba Red Tabara ku butaka bw'igihugu cya Neva, ariko kudashima ko no kutagaragaza neza ko ngari umugabo wizeretse. Ibyo byose ngabibarira mu bintu bitagira gahunda ndetse na propaganda, ariko isi yose izi, bityo kukomeza ngo kuri manganyisi ngo ntibigikwiye. Akwiye kugaragaza ukuri ko Red Tabara itaba noneho ngo ku butaka bw'u Rwanda ku rwego rukomeye. Ububirigi bwariye Karungu burimo kugaragaza neza ko ngo u Rwanda rukwiye gufatirwa ibihano byihuse cyane nyuma y'uko ngo Donald Trump ngo yasuzuguye mu buryo bukomeye ngo na M23 Kongo ndetse ngo na Monisiko ngo nabyo ngo ubu bigiye gukora ikintu gikaze. Aya makuru tubafitiye ingingo zihambaye kandi zisesenguye mu buryo burambuye ku mutekano, politike na diplomasi. Ikaze mwese hani ku muyoboro mugara makuru agezweho kandi yihutirwa. Ni buri mushyaka bwo bwa mbere ugeze hano kuri umuyoboro, reba munsi gato cyane handitse like ndetse na subscribe maze ukoreho dukomeze tubane 5 kuri 5 muri ze update n'amakuru yihutirwa tugiye kugarukaho. Namakuru yihutirwa cyane. Duhereye neza imbere ku rugamba muri ya makuru y'imirwano mwari mutegereje kumva. M23 finally uburi kurwana yerekeza Uvira. Ibitero biri simiritani bitangizwa na FARDC ndetse n'abarundi bagamije ngo kwerekana ko M23 ngamaze gucika intege ndetse ko nta bushobozi gifite bwo kwa advancinga, ahubwo ngari ibitero shuma bya kinyeshamba biraho ngaho kitinya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri make nicyo bashatse kugaragaza. Ibi byagiye bipangwa n'abarundi biciye mu basirikare babo bakuru ndetse ngo bigapangwa n'abasirikare bakuru n'ubundi ba Kongo mu mugamba, ariko ngo waturutse Bujumbura. Gusa uyu mugambo uyu munsi ntiwakoze kuko M23 bayigabye bitero kuva ku munsi w'ejo, ariko bwakeye kari bazbindukana mu buryo bukomeye. Bucya iri mu nkengero za Uvira mu bice noneho byegereye neza Uvira rwagati, irasa defense zirengenye. Binavugwa neza ko ari n'abasirikare benshi bafashwe nubwo hataramenyekana umubare. Abacancuro bararaswe ivumbi riratumuka bavanwe hano muri Operator Ruvunge mu bitero by'imferiteri babigabyemo nyuma y'uko bamaze kumenya neza ngaho ibirindiro byose bya M23 biri. Bivuga ko baciye mu gace k'Ikiriba aho bavuye berekeza mu bindi bice bitandukanye ndetse ngo bakagenda bamwe bihinduye abasivile, ariko M23 nyuma yo gukora couvre feu z'agatangaza yabahombahombye ivumbi riratumuka ibarasumwe ku wundi mugenda ku buryo basigaye bari kwirahira bakavuga ko babonye iby'imbwa boneye ku mugezi. Ibitero nk'ibi kandi bikomeye M23 bikora igamije kugira ngo kwa Russia idakomeza kwidegembya ngo inerekane neza ko ngo ifite imbaraga nyuma y'uko ngo ivuye Sange ikarangira noneho igiye muri ibi bice ngo agenda ishaka ahari defense zoroheje ndetse zishobora gukorerwamo ibikorwa byinshi bya gisirikare. Nanone kandi Wazalendo ifatanyije n'aba basirikare b'abarundi barashaka ngo kujya gukurikirana impunzi ngo zagiye guhungira za Kamanyora ngo bakazitsindayo ngo kuko batanyuzwe ko batarabasanze mu mujyi wa Uvira ngo bakora ibyamfura mbi. Ibyo bikorwa byose bya gisirikare M23 rero yamaze gutanga umurongo ntarengwa, ari nawo watanzwe uyu munsi nyuma y'uko itangije urugamba Karundura rwarenze Sange ndetse rukarenga Ruke bikarangira ishize defense za mbere zihambaye cyane
cyane hano hejuru ya Uvira rwagati mu misozi, aho yatangiye gusharinga amabombe kuri FARDC ndetse n'abazarindo. Abenshi muri bo biravugwa neza ko batangiye no guhungira i Burundi batinya ko imirwano yabakarana bikarangira bafatiwe matekwa muri Uvira. Ibikorwa nk'ibi M23 ibikora yariye karungu kandi igamije neza kwereka FARDC ko nta mikino ifite mu rugamba, inagerageza nanone kandi kwereka Kinshasa ko nabyo ari uko umujyi wa Uvira ku nshuro ya kabiri ushobora kongera kugwa mu mutwe w'abarwanyi bare karungu mu buryo bukomeye, nyuma y'uko bakoze operasiyo zirenga 10 hano muri Sange zirimo izo kwivugana abacancuro bagerageje kujya gufungura abagenzi babo bafatiwe imbere ku rugamba, hari n'iz'abarundi nabo bagiye bakorerwaho gutyo. Aba FARDC bo bakaribwa mbushi karundura 23 yakomeje ibikorwa nk'ibyo. Ubu kano kanya ikomeje guhahamura ndetse no guhahaza bikomeye ku FARDC ku buryo nayo ngiri kumva neza ko urugamba yatangije ari umuriro yakije, kandi none itazi neza uburyo izawuzimya. Kinshasa ntigaragaza neza imiterere y'urugamba nuko ruzagenda, gusa bivugwa neza ko ngo yakoze ibishoboka byose ngo yuzuza abasirikare imbere ku rugamba batera ngibiye mu gihugu barebe kivumbukamo. M23 kubatega imitego myinshi kandi imitindi igenda bahitana umunsi ku wundi, nicyo kivugo cy'urugamba. Makenga mu mategeko adashira yerekana neza ko imirongo y'urugamba yose irinzwe, Uvira igomba kuzagotwa mpaka kugeza igihe iyikandagiriyemo. Iyo ni intego ikomeye cyane M23 yakoze ku buryo ngo izanahakora n'intwaro zikomeye zitari zaze n'izahungishirizwa Burundi muri iyi minsi zikenewe cyane n'aba barwanyi. Hagati aho ubu tuvugana muri Puwezero ho ni ibisazi. Intare za Sarambwe zakoza amabara, ivumbi riratumuka, Amadou MRDP twirwaneho mu nsinzi z'agatangaza, insekiraza ku maso yabo ndetse biravugwa neza ko bari kureba ibyo babona, noneho bagakubita banzika igisirikare cya FARDC cyari kimaze iminsi kidegembya mu buryo bukomeye muri operasiyo Karundura zakorewe icyarimwe, nyuma y'uko FARDC ngo yari yamaze kwiyemeza ikerekana neza ko noneho aka gace ka Puwezero kagomba kuvamo. Ubusanzwe Kinshasa urugamba niyo yari ruteguye, ariko none ifatanya n'abarundi n'abatanzania bujuje ibitwaro bihambaye cyane mu bice byegereye Bibogobogo, aho bivugwa neza ko abasirikare barenga 250 aribo bahoherejwe. Gusa abasirikare b'amadubu bake cyane rwose kandi bashoboye bafatanyije na M23 bakoze icyo bita uburinzi bw'agatangaza, nyuma yo kwirukana abasirikare b'abarundi mu gace ka Puwezero ndetse nako bita Gipupu, ariko none bakabarizwa mu gace kitwa Rwitsankuku nka defense yabo y'agatangaza bafite nabo bambuye abarundi. Aha bahashinze ubwirinzi Karundura ndetse banahashira n'imbunda zihambaye cyane zirimo n'izagaragaye no munsi kuko FARDC itari bizi. Yashize hejuru mu kirere CH4 n'indi ndege itamenyekanya amazina, ariko ari drone nini cyane bivugwa neza ko ari maze iminsi zengereza abarwanyi ibasanga mu cyo bita indake ikarangira ibarasiyemo, ariko noneho bayihanuje neza bombe imwe gusa, aho bivugwa neza ko noneho izi zo zidahusha zikurikirijwe ndetse zikanamenya neza ibyerekezo by'izi drone. Biravugwa neza ko urugamba rwahariye FARDC yagerageje gukora internet kugira ngo urwane bupfunira, ariko noneho kugeza kano kanya M23 ibyo byose yabikuyeho, yerekana neza ko ntaho kwishaha hari. Ubundi none itangira gukubita inshuro aba barwanyi. Ibi bikorwa byagaragaje ko M23 imaze igihe kinini cyane irwaye ibikorwa bya gisirikare bikorwa hano imbere ku rugamba, ariko uko byagenze noneho biteye ubwoba cyane kuko M23 ntibyari bizwi neza ko irwana kugeza kuri uru rwego, aho yongeye guhamura bikomeye cyane kwa Rusio ntigeze itangaza neza uko ibikorwa bya gisirikare byagenze muri utu duce, ariko uko byagaragaye neza nuko M23 itazigera na rimwe yihanganira ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byatangijwe na FARDC igerageza gushaka kumenasa ngo no kwerekana imbaraga. Ubu bikorwa noneho bya rutura byo muri utu duce birerekana neza ko iyi ngiyi Puwezero itazigera iva mu maboko y'abarwanyi batwirwaneho. Nyuma y'izi defense z'agatangaza, FARDC yerekanye ibitwaro byinshi kandi bikomeye biva mu gace ka Baraka bice muri iki kibaya cya Tanganyika, aho ivuga neza ko izi ntwaro zose zirimo ibifaro bya T56, ibikoresho bihambaye cyane nk'imodoka bya armed vehicle birenga ibihumbi n'ibitwaro byabyo hejuru, aribyo bigiye kujya byirwa bitwika aka gace ngo n'izi ntwaro zashira ngo hakaza izindi ngariko mpaka habonetse igisubizo cya nyuma cy'urugamba rwo muri kara gace. M23 yakomeje gufunga uko inyuma, yerekana neza ko itazigera na rimwe iva ku ntego y'ibikorwa bya gisirikari ihaye, kizakomeza kurwana inkundura kugeza ubwo FARDC nayo izumirwa mu buryo bukomeye. Ibikorwa bya gisirikare Karundura byumvikana ku ntego nyinshi kandi z'urugamba zikomeye ziracyari neza imberenge. FARDC ntizi neza uko izongera kubigenza ngigarurira icyizere abaturage ndetse na ubwayo, ndetse nginerekane neza ko izabishoboye mu rugamba Karundura ikomeje kurwanana n'abasirikare ba FARDC. Ibikorwa nk'ibi bya gisirikare bihambaye gutya M23 bikoresha kwereka kwa Rusio ko nta gahenge na kamwe bazongera kubona igihe cyose bazakomeza urugamba, k'ibikorwa byose bishoyemo bya gisirikare bizarangira ahubwo
babicishije burundu nta mikino zihari muri ibi bikorwa byose kuko M23 yamaze kugaragaza aho ihagaze muri ibi bikorwa byose kuko ngo ubwirinzi gukorera hamwe ndetse no kuba baza urugamba ibyo byose bigiye kuzabatabara burundu batazongera kugibwa impaka na FARDC. Hagati aho ikibazo cyavutse ubu tuvugana Ububiligi noneho bwari Karungu, Bujumbura nayo bibuko, ariko noneho Red Tabara yongeye kunyomoza Neva imubwira neza ko rwose idakorana n'u Rwanda habe na gato nkuko byamaze gutangazwa, ahubwo ngo Red Tabara yagiye itungurwa no ku Rwanda ngo rufasha igihugu cy'u Burundi kuyirwanya, ariko noneho ngo byanarangira u Burundi bukayishinja ko ikorana n'u Rwanda nyuma y'uko Neva ngo yarabivuze ijyaganaga n'umunyamakuru w'umuzindaro wa Kinshasa avuga neza ko ngo u Rwanda ngo ari rwo rukoresha Red Tabara ngo nk'intwari ikomeye izatera Burundi, ariko Red Tabara yamaze gushiraho akadomo kuri ibyo birego byose ivuga ko itigeze ikorana n'u Rwanda ndetse ko bitigeze binaba ko u Rwanda rutakorana n'umutwe nk'uwo kandi bitakunda kuko u Rwanda rwifitiye imbaraga kandi zihambaye zikoreshwa kandi ziba zifite akamaro ko gukemura ibibazo byose byo mu karere. Basoza bagira Neva inama yuko atakomeza gukwirakwiza ibihuha muri aka karere agaragaza ibyo kuko Red Tabara izi neza ibikomeza gukorwa kandi ibyo byose bikabicyasha gikomeye cy'u Burundi cyo gukomeza kubesha kandi bigaragara neza ko ibyo bavuga atari byo. Hagati aho Ububiligi bwo bwari Karungu buravuga neza ko u Rwanda ngo rugomba guterwa ibihano bikomeye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ububiligi biciye muri Minisitiri Pavlov yongeye kugaragara mu muryango umwe w'ibihugu by'Uburayi ubwo wateranye avuga neza ko u Rwanda ngo rwakomeje kusuzugura ndetse rukanashiraho ingamba zindi zidahamye zo kugira ngo umutekano wishwe ndetse ko batigeze bakura ingabo ku butaka bwa Kongo, bityo ko nk'Ububiligi bukurikirana politike zo mu karere ubona neza ko u Rwanda ari ikibazo kandi kikwiye gukemurwa bwangu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashira igitutu kuri Perezida w'u Rwanda Paul Kagame agakura ingabo ku butaka bwa Kongo. Umuryango umwe w'ibihugu by'Uburayi wateranye maze ubundi bibasira u Rwanda karahava, gusa u Rwanda rwemeza kandi runavuga neza ko ibyakomeje kuvugwa kandi bikora bivugwa buri munsi ari ikibazo gikomeye kigaragara neza ko cyateza izindi mpagarara. U Rwanda rwagiye ruhangana kenshi n'ibitero kandi byinshi bituruka mu nama zitandukanye zibera i Burayi, ariko noneho bigeze ibintu birasubira urudobi. Umuvugizi w'u Rwanda Rwanda Bakol agaragaza neza ko ibihugu nk'Ububiligi biteje ikibazo gikomeye kuko byamaze gufata uruhande bikemeza gushigikira Kongo ku mugaragaro, ariko noneho byagera noneho kuri Maxime Pavlov bikaba ibindi kuko diruza agatangaza zikinirwa ku butaka bwa Kongo zigira mu ruhare ndetse n'Ububiligi bikagenda uko. Ububiligi ntago bugaragaza neza impamvu u Rwanda rugomba gushirwaho igitutu, ariko batanga ikimenyetso bavuga neza ko ingamba za Doha ndetse na Washington zose zaciwe amazi, bityo ko ngo ibyo biteje inkeke n'ikibazo gikomeye kandi kigomba kwigwaho bwangu, ariko nanone ngo bikagendana nuko ngo u Rwanda bagomba kurushira ku gitutu gihambaye kizerekana neza ngo uburyo ki ngo byasubiye rudobi ibyarwo. U Rwanda ntago rwigeze na rimwe rusubiza aya magambo, ariko rwongeye kwemeza neza ko bazakora igishoboka cyose. Umuryango umwe w'ibihugu by'Uburayi ntukomeze kwemeza neza ko ngo u Rwanda ngara gahugu kikato katigenga gutyo kandi ari igihugu kimaze imyaka 60 kibayeho, bityo gitagakwiye gusuzugurwa gutyo gusa. Ibikorwa bidasanzwe byinshi bya gisirikare byo ku butaka bwa Kongo bishinjwa u Rwanda rubyamaganira kure, rwemeza ubufatanye bw'uko u Rwanda rufatanya na M23 mu by'umutekano, ariko iby'ubufasha bushingiye ku bya gisirikare burahakanwa nubwo byemezwa na raporo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na UN bakomeza kugaragaza neza ko u Rwanda ngo ari ikibazo muri aka karere. Si ibyo gusa, turi ku mirongo ya mbere y'urugamba mu bikorwa bidasanzwe bya gisirikare, aho M23 iri kuvuna umuhehi ikiyongeza undi mu bice birimo Kiriba mu nkengero za Uvira, aho M23 yashinze imizi burundu ku buryo kwa Rusio itazigera iharenga. Ibitero birisimbirita mu bice bitandukanye byongeye kumvikana ndetse na deployment rutura mu bice byinshi birimo mu bibogobogo hano muri teritwari ya Fizi, naho haracyumvikana neza deployment z'abarundi ndetse n'iz'aba FARDC ikamye ku mpande zombi. Yamaze kuba imari kuko iziri gutwara abasirikare zibavana kuri buri ruhande, haba FARDC irimo kuzana abasirikare, M23 nayo nuko ibikorwa bya gisirikare birasa nkaho noneho byabaye imuhigo ku mpande zombi, ku buryo urugamba ruri gututumba noneho mu buryo bushya ruri buze gukora agatangaza mu buryo bukomeye. Ariko tubafite operation rutura yongeye kugwama abahibo muri ibi bice byo mu Minembwe nyuma y'uko bigaragaye neza ko abasirikare ba FARDC ndetse n'abarundi bafashe hasi hejuru mu gushaka kugaba ibitero. Itangazo ryatwirwa na M23 rirabigaragaza ndetse bikaba ari ikintu cyacicishije igikwa mu buryo bukomeye, ku buryo urugamba rwo muri biriya bice rugiye kubinjyana muntu mu buryo bukomeye. Ubu tuvugana tubazaniye amakuru y'ingenzi kandi akomeye agaruka neza imbere ku rugamba, reka tuze tuyababwire. Hagati aho
Ibujumbura kwa General Neva harayihashya, ivumbi ryatumutse ku buryo benshi bari kwibaza ibyabaye bikaberana mu buryo bukomeye. Ni ikintu cyabaye neza nko gitunguranye nyuma y'uko bigaragaye neza ko Burundi butagira kizimyamoto, dore ko ngo bwatabawe n'u Rwanda nyuma y'uko buhora bujya gutabara Kongo, bwo bwabuze abo gutabara, bwahiye ivumbi riratumuka habura ababatabara. Biravugwa neza ko nta kizimyamoto ibarizwa muri iki gihugu, ibintu byatunguranye cyane. Bavuga ko bagiye gutabara Kongo ariko bo kubura ababatabara byo ni ikintu cy'ingenzi cyongeye kugaragaza neza ko nta kintu na kimwe ubu butegetsi noneho bufite bwabwira isi yose. Abaturage barayikwarika kandi biravugwa neza ko havuweho intambara zitangiye kumvikana. Mama 23 nta ruhare yagize muri iyi nkongi y'umuriro. Ese bimeze bite? Reka tuze tugaruke kuri iyi nkuru yongeye gucikisha igikuba umuriro watse Bujumbura. Hagati aho turaza kugaruka kuri Gisekedi ukomeje kugaragaza ko Mama 23 ngo yo izivana mu bice byose igenzura itarinze yaraswaho, ko nibiba ngombwa izaraswaho, ariko noneho hari imbaraga zindi ruturo yamaze kwadukana ngo zigiye gukora agatangaza mu buryo bukomeye, ari no kuyisekerera ko ntago yigenga kandi koko ngira koreshwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gisekedi kwibasira u Rwanda ntago azigera bihagarika. Ese biterwa n'iki? Iyi ni ingingo ikomeye cyane turibuze gusesengura akantu kandi tugakubwira amakuru y'ingenzi kandi akomeye akomeje kumvikana. Reka tukwakire rero inshuti yacu akadasohoka uherereye hose, tugikaze muri izi update n'amakuru yihutirwa tugiye kugarukaho imbere ku rugamba ku kigo cy'imirwano. Ni amakuru yihutirwa ku mutekano, politike na diplomasi. Ni buri bashaka bari bwa mbere ugeze hano kuri umuyoboro, reba munsi gato cyane ahanditse like ndetse na subscribe maze ukoreho, tubane 5 kuri 5 muri izi update n'amakuru yihutirwa tugiye kugarukaho. Igikuba cyacitse, ibikorwa bya gisirikare byo birakomeje. Mama 23 mu nkengero za Uvira iravuna mu hikiyongeza undi, by'umwihariko mu gace ka Kiriba aho yanze kuva burundu. Na gace k'ingenzi cyane kegereye neza rake Tanganyika, kakaba strategy mu by'urugamba kuko ari hejuru ya Uvira. Mama 23 ihafite ubugenzuzi buhambaye cyane ku buryo kwa Rusio imaze gukubitika mu buryo bukomeye. Muri iyi minsi ntigifite ubwinyagambariro. Ibikorwa bya gisirikare bikomeye Mama 23 ikorera muri aka gace harimo n'icika rya internet. Kuri ubu ngubu hatangiye kuvuga andi makuru y'ingenzi cyane kandi akomeye agaragaza neza ko Kinshasa ari uburyo bwiza bwo kwikuriraho icyo bita coordinate n'ubundi buryo bwose bw'ingenzi bwatuma bagurutsa amadrone aturutse Bujumbura ngo yibasira ababarwanyi. Ibikorwa bya gisirikare byo ntibyari byumvikanye ngo nubwo ibi bifite Kinshasa akamaro mu rwego rwo kutagaragaza bimwe mu bikorwa bakorera by'umwanda hano muri Uvira, ariko Mama 23 nayo yari ifite ikivuze muri ibi bikorwa. Operation zirenga 10 zimaze iminsi zikorwa mu buryo bw'ingenzi cyane kandi bukomeye zashigeshe FARDC, byatumye yongera abasirikare ubu ku buryo bamaze kubarurwa mu bihumbi ku mpande zombi. Amakamyo amaze kuba imari y'agatangaza kuko yirwame n'abasirikare umunsi wose, ku buryo FARDC umubare wamaze kwiyongera ku buryo ugereranyije ngo umaze kugeza byibura abasirikare barurwa mu bihumbi 70 muri Uvira rwagati, bagamije gukora ibikorwa bya gisirikare byo kwirukana Mama 23 mu nkengero za Uvira. Intwaro z'agatangaza zitari zinazwe imbere ku rugamba. Gisekedi yemeza neza ko arizo yamaze kuzana mu gisirikare ndetse akibanda ku basirikare ba special forces batumvikanaga mu bikorwa bya gisirikare, kuko abenshi muri bo ngo barasimbuwe hagamijwe kugira ngo batazongera kunanirwa urugamba. Mama 23 nibibatatse byanyabyo ngiye kwinjira Uvira, ariko ku mpande zombi baracyacungana basa nk'abaryamiye amajanja ku buryo biteguye gusakirana uko byagenda kose. Usibye ibitero shuma n'ibindi byumvikana nk'ibiba bigamije kugira ngo buri ruhande rushotorwe, ntago haraboneka intambara ya nyayo kurasana ngo umunsi wose wire. Mama 23 igaba ibitero mu bice bikeya cyane ku buryo wazarindo zo zabaguriyeho muri iyi minsi, kuko arizo zibanza gukoreshwa mbere zikajijisha Mama 23, bityo n'abandi basirikare bakaziramo. Abasirikare b'abarundi bo myitegura ihambaye bavuga ko biteguye kukura Mama 23 muri bice bya Kiriba, ariko intare za Sarambwezo zamaze kwashira neza icyo bita urukuta rw'agatangaza ruvugwa neza ko ruzaturikana benshi, ibyo bamwe badatinya neza kwemeza ko Kinshasa hangari izakura ikibazo gikomeye kitazatuma noneho igerageza kwinyagambura na gake. Reka twinjire mu bikorwa bya deployment rutura zikomeje kumvikana ku ruhande rwa Mama 23. Nkomeje gutumiza amakamyo, ubwo ndavuga abayafite bose hatitengo na gisirikare cyangwa sasanzwe, ayari gutwara abasirikare butitsa aberekeza mu bice birimo Runingu, Ruki ndetse no mu bice byegereye Mwenga, ku buryo bamaze kuryamira amajanja mu bice byose bigabagabanyamo ibice. Abangaba bakaba bagenda bigabanyamo amatsinda mato agenda akora icyo bita infiltrate gake mu bice kugeza ubu byiswe ibirindiro bya kinyeshamba. Abasirikare ba Mama 23 bari gukoresha tekanike mu rwego rwo kwirinda ko
FARDC yahita ihurudukira rimwe kuko mare muri n'abasirikare bifite M23 itabigenje uko ngo urugamba rushobora gukomera cyane ku mpande zombi nuko bakireba nayo ingwe mu nkengero za Uvira. Ariko noneho muri ya misozi miremire y'iminembweho twirwa no M23 rayisohoye n'itangazo ko noneho imirwano yakajije umurego n'ibitero birisi militane byo kubibasira byo byabaye byinshi. Ni nyuma y'uko hari operasiyo y'akataraboneka yakozwe. Bivuga ko mu bibogobogo hari hamaze iminsi humvikana icyo bita diploma z'agatangaza z'abasirikare b'abahibu bafatanya n'abasirikare b'abadede baje muri ibi bice bagamije kugira ngo M23 ngo bayihereze ikigwa mu buryo bukomeye. Gusa abakomando ba M23 nabo bari baryamiye amajanja mu buryo bukomeye kuko bafatanya ba MRDP twirwaneho baguye gito mu gico kivuga ko ari cy'abasirikare b'abahibu bari byibura hagati ya 70 na 76 bari bitwaje intwaro n'ibindi bikoresho rutura byo kugira ngo babanze noneho bajye gukora ibikorwa byo maneko byuzuye mu bice birimo za Rugezi, Rurambo ndetse n'ibice biri mu bice byegereye Puwezero. Ariko bakubitana n'icyo bita abasirikare. Byagenze gute? Babasabye ko bashira intwaro hasi birangira bananiranye ndetse bavuga ko batashobora kwemera gufatwa ari bazima. Kuzamura imbunda byabaye icyaha gikomeye, ubundi urusasu ruravuga karahava kuko abasirikare bari bitwaje za mashini gani barabatubaguye. Ibyo benshi bise ngo nuko bamenagura imitwe, ivumbi riratumuka. Amafoto n'amavideo akimara gukwirakwizwa kwa risi yo kwihangana byanze itegeka abasirikare b'u Burundi ko bagomba kuzamara drone hejuru mu kirere zo guhigisha uruhinda babarwanyi. Ariko igitangaje cyane nuko ibi bitagikorwa no mu zina rya gisirikare, ahubwo basigaye bibasira abasivile bikarangira bari kurasa muri buri gace nta byo kongera gukina birimo. Ibyo FARDC ivuga neza ko ari guhigisha uruhinda aho umwanzi wese ari, ariko ntabwo ariko bimeze kuko bigaragara neza ko ari ibikorwa by'ubwicanyi bugambiriwe. Ibi rero nibyo byatumye MRDP twirwaneho itangazo igaragaza ko ibitero birisi militane kandi byibasira abaturage byongeye kuba byinshi. Ibyo bavuga neza ko ngo biri guteza ibyago n'ibibazo bikomeye. M23 rero ho yahise yashira umucyo maze ubundi yemeza ko ibyo bitero byose bigamije kugira ngo himikwe iterabwoba n'ibikorwa bya gisirikare bikomeye ngo bigomba kugeza abarwanyi ngo mu kwemera neza ko ngo noneho ngo nta kintu na kimwe ngo bari gukora ngo ibikorwa byabo ngo bigende neza. Ariko ibi byamaze kugaragaza neza ko hari urundi rugamba rushya rwari rwitezwe, ibyo benshi batatinya kuvuga ko rugiye kuzakora ibara mu buryo bukomeye. Ubu tuvugana M23 iryamye amajanja iracyakora uko ishoboye kose ngo iriya misozi irimo za Itombwe, Puwezero, Gipopo ndetse na Rwitsa nkuko itongera kuba noneho yuzuramo abasirikare mu buryo budasanzwe. Gusa ubwinshi bwabo ndetse n'uburyo kibamenwe muri biriya bice bigaragara neza ko Kinshasa amaze kurya karungu kandi ibona neza ko biteye ubwoba ndetse biteye n'impigarara mu buryo bukomeye ku buryo noneho ubu nta kabuza ibintu bizasubirira urudubi. Operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare bikomeye bikomeza kumvikana, biragaragara neza ko bizakora ibara mu minsi ya vuba uko byagenda kose. Kandi natwe dukomeje kugaruka ku makuru ndetse tunatuhoza buri kamwe kose kumvikana muri la misozi miremire ku buryo aho bukera ibintu bizasubirira udubi. Hagati aho ubu tuvugana ibintu biradogereye. M23 ikomeje gukubita itanzitse ibikorwa bya gisirikare ndetse bikakaye benshi bita ko bigiye kuzakora ibara biracyumvikana. M23 ntikina noneho urugamba yarugize urwayo. Muti bimeze gute rero? Nyuma y'uko Kinshasa igaragaje neza ko ubutegetsi bwa Gisekedi nta kindi bugamije yewe ikanivugirwa yewe n'uyu mugabo ukuriye ubutegetsi bwa Kinshasa ko M23 iteganya kuzivana mu bice kuko gufashwa n'u Rwanda ngo bijye kurangiriraho nyuma y'uko ngo rwemeye ko rufasha ngo uyu mutwe. Ibi bikaba ikibazo gikomeye. Gusa M23 yamaze kugaragaza ubufatanye igirana koko ngo n'u Rwanda mu bijyanye n'umutekano ndetse no gucungera imbibi, yewe hakaba hari no kwibandwa mu kuvana abarwanyi ba FDLR mu bice byinshi baramaze iminsi barashinzemo imizi. Ibyo bice byose M23 ivuga ko igiye kubigiraho ubugenzuzi bwimbitse kandi bukomeye buzatuma ibikorwa byinshi bidahita noneho bifatwa nk'ikintu kibi kizatuma operasiyo zigenda nabi. Ubu tuvugana noneho hari ikintu cy'ingenzi cyongeye kuba. Gisekedi ati ntago M23 izahama hano rwose mu bikorwa byayo byose ikora kuko duteganya kuyihakura bwangu dukoresheje imbaraga zose z'agatangaza dufite. Ibi bikaba ikintu cy'ingenzi cyane we ahora yitsaho. Ariko intare za Sarambwe zagaragaje neza ko icyo kibazo gikomeye we yakomeje kwita ko cyoroshye kigiye kuzabyara ibisusa ndetse n'ibyago bikomeye kuko M23 iteganya kuzongera noneho udakoreshwa n'amahanga. Ibyo benshi bita neza ko bizabyara ikintu gikomeye.
abasirikare ba M23 bamaze igihe kinini bagerageza kwemeza neza ko ibikorwa bya gisirikare bikomeye nk'ibi ngibi bizatuma noneho operasiyo zabo zigenda neza, ariko nanone diplomasi ngira cyakora akazi gakomeye gashobora kuzatuma abarwanyi noneho ngo basubizwa inyuma mu ntera cyangwa se ibintu bikagenda nabi. Si ibyo gusa.